araza abinyumvisha ngo yipimye ngagasanga aratwite n'iki byose ntambwiye ati okay uzi n'ikindi iyo nda tugomba kuyikuramo shemo sate waya arabyanga byakubona nyine byamahane yanjye ndamusanda ndisa ariko nanjye ndatari byo kongera ushaka kureba nyine nyine koko aribyo Мы не тугера кого муганга. Набжераз на. Чем за кого визи? Купчёва. Да мусорами го тугера кого муганга рикурира муганда воз. Муганда воз. Тугера купура мони тугера даша кому купура. Мунди се го нонго да купура рикур на го фтуш воз. Навари бона. Тугера нчири шуки муганга око. Наю канди си янди. Матери. Шука нон ярия. Ярия King Jay. Нигде ком тугера кого King Jay. Матери нда ярия янди тунду кошо кот кот комонс кот духарело тупа япе. Нонго. Ubwo twagiye kwabibutse nta mafaranga kandi ubwo mfite twagiye kujya kuvuga ngo tujye kwikuramo mfite inoti ya 500 aha 500 yari kumuhitana yarambajije ati ninde waguteye iyo nda banza kugiramo ubwoba arongera abimbaza ninde waguteye iyo nda tekera amahane ndavuga ni Yannick ariruhotsa arabo ati ntabwo Yannick ari imbwa zagutunga yariruhotsa kwa kuri ni umunyangamugabo wa Kiramana ari ariruhotsa ndavuga nawe nanjye numva ndiruhukije ko nese mvuga nti nese ntekereza ndavuga nti ngire byose ubwo musaza wanjye asa nkaho bige avuze gutya abyakiri yego abyakiri umvura akomeye numva ndakomeye ndavuga nti ubwo ari bwa confirme mama ajyaho nyine abibwira mama mama arabyakira nyine ariko bwarakeye mama bimwanga mu nda aranzingira ati rero aranzingira ati mwana wawe ngo ufashe kuzinga amereza imyenda amereza n'amakanzu yiwe ati iyi ngiyi nda niba nini uzayishyiramo arambwira ati ngaho genda genda nzaba nkubaririza amakuru yawe yakwirukanye na nijoro ahubwo yanyirukanye ari nijoro yezu we noneho mpita noneza didasi kumuha agafunguzo aba amanutse mu rugo ubwo hari hasigaye njye natashye bwije nahise muheza n'amafaranga ngo ateke icyo gihe byari umuceri nijoro si byo mwari mu buzima nk'ubwo shema ari muri uyu munsi nyogo bwanjye burakura umuceri nijoro ibyo bwari icyo ni tariki na gutere tonye ndayibuka 15 z'ukwa gatatu 2015 ni tariki na gutere yinda ndabiyibuka nako watari ubuzima bwawe tariki na mutwari busoje nenda biyibuka sakira mana ko nutaye kumubera imfura kabisa amatariki urayibuka wowe yose tariki na muteteye itariki ya mutwari busugi 28 z'ukwezi kwa karindwi yezu vugana kandi nkavuge she navuge iki nakanda nabyo avuga navuge uvuga iki uvuga iki nereka bivuge twumve sabe none ikintu cyatumye yes reka nsaka nkifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ibintu bimeze neza kuko bitameze neza ndamukomeza ndamubwira yuko mu buzima tubamo niko bigenda uyu munsi biba ari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi cyane wihebye wacitse intege utazi ukuntu bizagenda mu buzima bwawe ariko ejo bikagenda neza kubera Imana sibyo Kirama cyane bijya bihinduka ibintu birahinduka uca bwitwa ejo reka kaba winywera y'agafana ariko nkwa se gusa nta kandi amadamu wakaba winywereye orange turi kumwe n'umugabo witwa Yannick cyangwa se Killerman niryo zina benshi bamumenyeho hano mu Rwanda ni umushoramari muri sinema byatangiye ari umukinnyi akina filime mu buryo busekeje bamwe babitekereza ko ari ugukina kandi koko yarakinaga birangira abaye umushoramari nawe ubu ngubu afite team y'abantu akoresha cyangwa se yatumye babona akazi muri sinema by'umwihariko izina rya Kiramani rimaze kuzamuka cyane mumenya bwa mbere namubonye gikinana na Nyakso n'ubu mbura cyakinana gikinana na Nyakso bagitangira
Kirama nari umukinyi ukinarakaye cyane nyarize uko ari umurakari yavuze mwo kabyara mwe aho kirama dore cyane n'umugore reka kurakara aza sabita kiza nuko azi ko najya Kirama akaba ari rwiyemeza mirimo muri sinema kandi koko ni rwiyemeza mirimo iyo urebye abantu nkabansabi ukareba abantu nkabamitsutsu n'abandi batandukanye akorana nabo ubona ko koko ibintu akora ari umurimo ikindi kandi bikaba bitanga ibyishimo ku banyarwanda abaturarwanda n'abari hanze y'u Rwanda biragenda byaguka nkurikije ukuntu twatangiye tuganira Kiramani akiri muto ubu ngo bamaze kwaguka tugiye kuganira rero turavuga kuri sinema mayihati ntiyajya kure kubera ukuntu umugore ayikunda ndakubeshyeye Oya ntago mbeshyeye niki ukunda muri ya mayihati niki gituma wumva wakomeza ukareba nkira aho ngo ngikora presentation ikintu nkikonderamo nkunda nyambi ari gukundana na papa Mark noneho njyewe nari mpangayitse ntavuga se ko mbona abantu noneho bakundana kandi ko byageze kure nakiramana nari mumaje mushize mu kiganiro umugore wawe buriya ntago agera igihe none agakaza n'abakantu ko gufura uzi ko abantu barebe iriya filime bakarira kubera nyambo numva kare akaba ari akazi reka bari akazi kandi nawe arabizi nyine ko nuba baguhaye rero yo gukina uba ugomba kuyikina ku buryo umuntu abona nyine ko ibyo uri gukina n'ininga nyine so ndamutse nabikoze neza sugira ngo narya ntabwo narya nyine umuntu yagiye rero kubona atazi n'ibyo turimo binsaba rero gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo umuntu uri kubira mu convent abone ko ngiye ndi mu nyine ari ibyanyabyo yego uretse ibyo ngibyo kandi Kiramani ni inshuti yanjye cyane Kiramani ni inshuti yanjye umudamu n'ubwa mbere mubonye face to face nabonaga du post yanika yamupostinze cyangwa yapostinze umwana we kureba okaziyo runaka cyangwa abana be uyu munsi rero tugiye kuganira bwa mbere nganira na Kiramani yambwiye histori ye ambwira ukuntu yakundanye n'umugore ukuntu byagenze mbona n'abanyarwanda baramushimiye bamufata nk'umugabo w'imfura kandi koko nibyo wanze gutererana umugore we amubera imfura babana muri duke icyo gihe bari bakifite muri duke nubwo ubunyungu butaragera aho biba byinshi aho Kiramani ashima Imana nzi neza ko n'ubushize aragenda tukakwaza ambwira ngo ndashimira Imana cyane aho igejeje ikora ikaze rero Kiramani ya murakoze cyane kongera kunyakira ugiye gukora presentation y'abantu twicaranye nabo ubwo ni Kiramani n'urubavu hanyuma twinjira muri Love Story inyuma wawe ndi bumvise Kiramani yababwiraga umenye ngo ninde papa Mark Okay, mu magambo makeya njye mubona ahangaha niyo nshuti ya Nick ndi umupapa w'abana babiri ndetse mfite n'umufasha wanjye ari uyu nguyu bita Umuhoza Shemsa so rero twaje kuganira nawe nyine ni wa wundi watubwiraga kera igitangira kuva kera kuva kera rwose n'uyu nguyu nateze no guhinduka nateze guhinduka she mu byakiriye gute ibaza ko udateze guhinduka nose mubeshye eh zagorana kugira ngo ahinduke se mu byakiriye gute byakiriye neza cyane biranshimishije yego twinjiye muri Love Story hari ukuntu Yannick yabitubwiye ukuntu byatangiye ukuntu mwakundanye ukuntu yakubereye imfura ni n'umugabo w'imfura pe buriya Yannick ijambo rye riba ari ijambo rye ntajya rihindura icyo akubwiye kiba ari icyo kuva namumenye niko tubanye naba nkerenye yaba kenye twaba dufite twaba tudafite ni umugabo udahindukira ku ijambo wibuka bwa mbere ubona Yannick ndabaza mama Mark bwa mbere duhura umunsi n'itariki byo ntabyo nibuka ariko uko byagenze byo nana kamwe kancikamo mwari muri he Umuntu ari nika nta kintu gutwara. Eh ndavuga rahe rutse ko. Niyeze ko nta bintu by'amabanga gere atari. Bwa mbere duhura yari ku kazi. Hamwe yabaningaga. Uraje kugura filime. Ya. Ahantu yakoreraga. Yaraturanye n'umushuti wanjye. Hanyuma nambuka ngiye kureba umushuti wanjye. Niko kumbona ariko umushuti wanjye bari bazanye kwa ko we yajyaga gufatisha filime ahantu yakoreraga hanyuma ambona gutyo
mukumbona rero aza kubwira wa mushuti wanjye ko tibege cyane aravuga ati uriya mukobwa ko nuwahe ko namukunze ndaramubwira ati mushuti yanjye hanyuma aramubwira ati ndashaka ko tuvugana amupashije nimero bivuga oya yaramubwiye nyine uwo mubebi uwo mukobwa w'inshuti yanjye so yaraje arabimbwira hanyuma nyine araduhuza turavugana shaka uwo mukobwa yari ukwiye kumugurira dore wabonye amafaranga cyane warabize ariko nta kibazo yangira na rwose arabizi umukobwa barabahuje turavugana nyuma bukwe turavugana mbwira urambwira ati yambonye yumva aranyishimye tangira kunereka nyine oya ntabwo byari kuri telefoni yaraje tuvugana gutyo bwa mbere nyine mpanza kumwangiraho gato ngo tereka reka mu rugo barambosheje tiwaya nabanje kumwangira ariko n'ubundi sitire n'ubundi nanjye aza kumvugisha na numvishemo akantu sitari kuri umusore ko mbona numvishemo akantu kandi ubundi ntabwo umuntu aza kukubwira kugutereta nyine bwa mbere ngo uhite wumva hari akantu kajemo yaraje ariko sinigeze mwemerera uwo munsi naramugoye ariko n'ubundi nari namwishimiye nanjye naramugoye ndamwanyiza kukubwira ejo hanyuma kuki se wategereje ejo we kandi akantu kari karimo nagiye muhita mwemera twakugorana kwawe naramugoye pe naramugoye hanyuma hashize nk'iminsi nk'ine nibwo nongeye kuza gusura ya nshuti yanjye bari baturanye kandi ubushashe musa yagarutse kugira ngo arebe ko ari bwongere akabona kiramanje reka mfe gusubirayo ahubwo nagarutse muri ubwo buryo naje mvuga nti mana mfasha mpamusange nibuze mubone ariko nambona simusuhutse ndetse nkomeze ngende nanjye aribyo ndi kumenyeramo ntamenye nuko mucaho nyine bisanzwe mbonye ahicaye aho hantu yakoreraga numva ndishimye ugomba ndamutse nyine kwisubirira nyine umushuti wanjye uramubonye wumva ariko ntabwo nari nzi ko yambonye kumbi yari yambonye ntabwo ndekenge ntabwo uri tayari sasa akimara kuza uwo munsi rero nibwo yahise anyaka nimero noneho arayicakira nibwo yahise anyaka nimero amaze kunyaka namba atangira nyine kunereta muri ubwo buryo ariko nabwo naje kumwemera hashize igihe kinini ase yateye amasomo ubu utangiye umushinga wo gutera amasomo y'ibiriho n'ibitariho cyangwa warabeshye cyangwa hari ukuntu wowe wavugisha gukuri wari ushaka ntabwo nabeshyaga navugisha gukuri akumva nkubwire umugore wawe aritonda nawe nditonda ariko uye buretse ni ngombwa uyu mugore wawe kuki wize wishyiramo uriya ni ukuri gushaka wowe n'umugore wawe muritonda wiyunguramo umugore wawe aritonda umva ahantu bimwe ntabwo ari uko twicaranye kuri kamera hari utwo twavuganye mbere n'ukuntu ari kuvuga nona ibindi byo ntabwo ndimo bivuga nshobora kubizira baraza kubyivugira muri komantere sibyo mumfashe muze kubishyira muri komantere ibyo mwabonye ntari buvugire hano ku bw'umutekano wanjye agace gato ngomba kukarinda ingoma wanjye yaciyeho ngo ntiwabeshyaga wamubwiza gukore ni ubwa mbere nari mbonye umukobwa mwiza nyine tu noneho abakobwa beza benshi barahari ariko ni ubwa mbere nari mbonye umukobwa nyine mwiza unafite taye nkunda ubu ni ubudonko ubonye ngewe nkunda amanike nyine tu donko ubu umu donko
nibi ugutya tenyine urukubyumva none akarusho urumva mu meri ko twicuranye ari gufatisha filime ya ntiyajya ni hongo riri dongo ndashobora gufatisha hongo riri dongo ehe no y'inyakoreye none umita yaramusuhuje yatubye ati ndaje aramanuka uyu ngabanza kugera mu rugo ndavuga ati mana yanjye karakana muraze niti yora katinjiye wanjye bamwita nde utarabishakira iki tugura tangiye tubati shambwira ubwo yahise afata pose kuri filime yiwe yari kugenda noneho we icyo gihe namuhaga filime namucaga amafaranga aho guhera icyo gihe atangiye kundereta ntabwo nongeye kunyishyura urukumva ubwo nibwo yahise ambwira izina ryiwe navuga ati sinkubeshye ndamubonye mpita numva nguyemo ndamubona gute dore ngo yagenda umuganiriza ariko namaza kugira ubwoba nabo bwa mbere nagize ubwoba bwo gutereta umukobwa ubwo ndamanuka ngenda musuhuza buri kintu uvuga ngo ndagaruka uwo mugeze imbere uracece ntabize ndamusuhuza bisanzwe ndizamukira nyanza fatisha filime uti nashaka kugusuhuza ariko numva nabuze amahoro abaye ikintu umwana ncitse nabimubwiye kuko karitsiye yarageze muri karitsiye y'ibisambo byari kumunanga ntiyari umukiyumvu ndinanga hirya rwose yari utari gukorera moto yabanza yakugeza kuri deza nubwo zitakigendera kuri deza zakubye gatatu noneho ngira ubwoba byatari mbona navuga se noneho ariko ubwoba nagize nagize ubwoba kuko nyine ubona ko gutuye yari gutangatira ariko nyine ko yabigenje noneho hari amayeri tujya dukoresha iyo umukobwa ashatse kwanga uteretana ikiniga ndagira ndamuteze ndamuteretse mutemasomo ukabona ntabwo ari kubyumva nta nubwo ibyo yabonaga neza turi kubyumva gusa yari yamaye umwanya pe yamaye umwanya turaseka numva njye nyine no mu gutereta kwanjye barimo n'akantu ko gutebya nyine namusekeje pe tera blague nyinshi cyane araseka mbanje gutsindira kubanza kunyishimira mbere na mbere mbere yuko njya no kumutereta kwanza igihe cye ubanze umufate mbanze mufate nyine tu abanze amenye ubwo n'indi bari kuganira n'indi so maze kumushimisha no guseka n'iki ndongera ndizamukira njya gufatisha filime ubona nindi n'ufite n'akazi kenshi icyo gihe igihe habaga abakiriya byatari za 2015 tukinjiramo noneho ubwo bivaho ndongera ndagaruka n'umpita amubwira ikiri ku mutima ariko ndetse ukaba ndavuga na Asia akambwira amateka yako akambwira ati kuki n'ubukene gafite seriste tuwapi nashira afite kumvura saa byarangiye icyo kivaho ugakurikira saa zijya kuvuza guterwa indobo ndagenda ndatereta arambwira ngo ntari bimwe ndaza kugusubiza ko ndacyahari ubwo akazi ntabwo nagakoze nahise nshaka kumpita uraza kubaninga nyine bataza no kunyicira mudu ndicaranye nzenguka mpamagara se bimeze bitse no mukumvika mu mwumvishirize umubwire ko ndi umwana mwiza ntacyo kibazo cyanjye n'iki simwishuza filime n'uwawe yabuze turi guserera nasiya nawe kuyishakiraga filime yanjye namukumvika ko amwumvisha ukuntu nyine ndi umwana mwiza kandi nawe nta n'igihe kinini yari igize inzu ye filime ari gushaka nawe cyane ariko nyine anazi imico yanjye wenda mikeya so rero aragenda nawe namukumvika ashiramo ake ubu nawe akomeza gufunga umutwaranga noneho ngera ngiye gufata igisubizo noneho magira none za blague zanjye mara turi guseka ari nk'icya sida mu bisubizo bya sida shaka umuntu abahangaye nagiye mfite ubwoba bwatari sije ko n'ubwoba nari mfite n'ubundi bwari ubwa nyabwo ko n'ubundi ni umunsi ntibyakunze ndagenda nyine ariko n'umwe yasetse ndi kumutera tu blague agaseka navuga ati igisubizo hano cyaje ok ndatuza noneho umva ukuntu yambwiye ok ngo uriteguye kubona igisubizo nditeguye igipima ngo bi ngaho tuzi rero nje gusanga cyane nta kibazo cyawe umwana mwiza wanganirije nishimye ariko ntabwo byashoboka noneho ikintu cyose gituma ikiniga ikintu cyose gituma yamukomveka kurushaho muri akenshi hari igihe abakobwa abatipe duterete abakobwa noneho yagukatira bagahita utangira kumva nyine kwikura mu isoni narikeneraga n'iki ngewe nase mwereka nyine ko ngiye kumukunda kwanjye nyine byabimenyeze nyine abiye ati nubwo unyanze ariko ntabwo bikwiye ko nkwanze pe ntabwo ukunze kandi nta nubwo akenshi mu buzima nyine ibyo dushaka ari uko tubibona nta nubwo ibyo dukunze ni ngombwa ngo tubibone ya masomo yawe nyine nanjye uranze nyine ndamukumvikana mbona ntabwo ariko byumva bitanangira kuniga ijwi nyine ikinigafite kumva nababaye kuko ubona yewe ntabwo biboko niba namuteye agahinda niba namuteye imosiyo nyine nawe akumva agira impuhwe aravuga ati ok basi nzabitekerezaho nzagusubiza shemuza ngo wese ugira akantu k'impuhwe kubera ikiniga
hano mu busanzwe ubundi impuhwe nizo zinyuzuyemo ndanarengera igira impuhwe cyane n'ubundi naramugoraga ariko n'ubundi nari namukunze ari wamukunze ariko nari nakomezaga kumugora noho ukuntu we yari ari kunereka narabanje kugira ngo ni bimwe by'abahungu b'iki gihe b'ikigali noneho yego b'ikigali nkavuga n'akandi nkavuga ishe navuga iki nakanda ntabyo avuga uvuga iki nereka bivuge twumve sabe noneho ikintu cyatumye ngirira impuhwe bivuge turi gutangiye kuvuga n'undi kumukunda ubwo nari naranje kumukunda ubwo akiza kubimbwira bwa mbere njya guhura nawe bwa mbere nanjye numvise hari akantu nyine umva hari akantu kakukiri gita noneho uko agenda akomeza bigenda bicika intege kwanjye biza abatahanye Yesu kirema tutaragera kuri iyo Yesu wamukundiye iki niki cyatumye uvuga uti Shemusa ni wari umubonye bwa mbere aje ku nshuti ye hafi y'akazi kawe wabitubwiyeho byo ntabwo ndi bubigarukemo mu kazi babagamo ni iki cyatumye umukunda ukavuga uti nkunze uyu mukobwa kubera A na B na C nakubeshye ntabwo nari mukunze byandi bya cyane nyine ako kanya ni crush nyine ubundi uko tumugiraga crush gakeya namaze gukunda nyine imiterere yiwe ari kubyumva mbona ari nakuki ari kumva bikomeye ahubwo utaza kubyora noneho ndavuga ni aka kana nta muntu wakananga muri nohudu mpita nza gutereta nyine noneho kubw'amahirwe ariko mbere y'uko njya kumutereta nabanje kubaza nyine uwo ari we mbere kubona ahuye unahise ubaza ko ari akana ni kandi arahasobanura ati nta kana ko kwizereza kuko mugihe mukunda namukunze nk'umuntu nyine byenyewe abaheze abatipe ariko n'ubundi ntabyo ndanye nakubwira abatipe urikumva akenshi bakunda umukobwa afite ingingo imwe abatipe tuba dushaka kwi paf ugahita wigendera ariko we numvise mukunze pe birenze biri beyond icyo kintu nyine so rero nibwo noneho nari kugenda amenya nuko ari umwana witonda ntoki no kuganira nawe nkumva nyine avugira hasi n'iki byose arakore kukabanza ukavuga ubyumva ndavuga ni amakarensipe yawe aha ndahagwa nibyo nubwo ngubwo ubwo rukundo rero rwagiye rukura gakeya Okay. Shemsa, wewe nicyo wakundiye Yannick. Numvise ari kumwita Kiramani nicyo kintu cyonyine kirenze. Sibye nawe no mu rugo banyita Kiramani cyangwa banyita Kiramani nanzwe. Undi mwana waraje ajya avuga ngo Kira. Eh mwana w'ubukombe ndo mwana wa Kira. Undi Ndabizi nazanye nda. Yeah. Yaraje ariko nta kundi. Ibyo byo nta kibazo shuri. Ni nda yewe nta kibazo. Nta kibazo. Ehe. Ni ukuvuga ngo ikintu cyatumye nkunda Yannick. Ikintu cyatumye nkunda Yannick. Oya ni Kiramani. Twebwe tuzi nka Kiramani. Ariko ufite amazina nk'ayo ushoboka. Papa Mariki. Ikintu cyatumye nkunda shuri. Cyatumye mukunda avugisha ukuri kandi ni n'umunyabwenge ariko ikintu cya mbere kurenza ibindi ni umunyabwenge kumva icya kabiri ntabwo nyine akunda kurenganya umuntu icya gatatu sinabisobanura gutera
icya gatatu nyine cyatumye numva nakomeza kumukunda nuko namwizeye bwa bunyangamugayo navuze shema gisettinga naramwize icya mbere nuko ari umunyabwenge icya kabiri naramwizeye ariko mu kumwizera kuko namukunze naramukunze numva nanamwangiye kugenda mwizera kubera kugeza gukuri kwa kuri wavuze yego icya gatatu avugisha ukuri avugisha ukuri niba afite 500 ni 500 yego avugisha ukuri ku buryo utamuzi neza wagira ngo ari kukubeshya kandi ari kuvugisha ukuri ibintu uvuze uko ari bitatu ndabyemeye ko ari byo Yannick ni umunyabwenge kubera yuko izi filime ukora zirya tubona ni uzandika ntabwo wazandika utari umunyabwenge uretse ibyo mujya mubona aratumye akora gatwa ukuntu umuntu yakorera amafaranga ko tujya tujya dukora ni umunyabwenge Yannick icyo ni icya kabiri icya gatatu ni inyangamugayo nabivuze iki nakubwiye Yannick kiba ari icyo ntabwo ari buhizigaruka yahinduye n'uwo nguwo hanyuma twinjiye noneho mwamaze gukundana biraryoshye uramwemereye mwageze ku ngingo y'uko utwita bibaho ni naho nahise mvuga nti umutipe reka nsevinge nimero ye urakera Yannick twavugana kandi afite nimero yawe mwira uti ni Yannick ageze igihe mfata nimero ya ndavuga uyu mutipe ashobora kuba ari serious mfata nimero ye byageze igihe utwita akubera inyangamugayo pe akubera imfura nk'uko nabivuze muri kiriya gihe niki cyavutse muri wowe niki cyabaye mu rukundo rwawe na Yannick rukarushaho gukomera bigatuma rurushaho gukomera kuko harabahita batandukana harabahita bashwana harabahita umwe atoroka kuko Yannick yabitubwiye arambwira ati oya urumva iki niki bigende gute birebire arabyanga aravuga ati uyu mukobwa ngomba kumurwanira ishyaka paka mubi na bwiza ndi umukene ariko njye gukoresha ubukene bwanjye muhubuzima mfatanya nawe bigende neza niki cyabaye mu rukundo rwanyu icyo gihe Shemsa nimara kubimubwira nta njye nagiye kubimubwira nabwo kakano ko kuvuga ngo ugiye kubwira umuhungu icyo kintu ngo arahita kwihakana cyangwa se abifata mu bundi buryo njye nakomeje gushingira kuri cya cyizere ntabwo nigeze nta kintu nke kigeze kinza mu mutima cyangwa mu mutwe ngo numve yuko nindamuka mbivuze cyangwa ngo nindamuka mbivuze mbimubwiye ngo numve yuko ari buhita nyanga numvaga ko njye mukunda kandi bya nyabyo nawe nkunda bya nyabyo kandi abwize ukuri muri kwa ukuntu twajyaga tuganira ntabwo yigeze ambwira umwana mubi pe ngo numve ko ariho ndibuze gushingira yuko umubwira icyo kintu akaba ariho ahera nyine amakanira ni ukuvuga ngo nagiye kumubwira n'ubundi numva nizeye ko ari bubyemere numvaga nyine mbyizeye ari bugusapotinge numvaga mbyizeye pe ntashidikanya na gato ni nako byagenze yambereye imfura cyane cyane ku buryo njye nabona icyo mwitura ni Imana yonyine izabona ikintu mwitura kuko n'ibyo bintu biri mu bintu njya mwubahira abagabo beza turacyahari abagabo beza turacyahari Yannick niki cyatumye urwanirira ishyaka Shemsa kubera ko wabivuze mu biganiro ndabizi ashobora kuba yarabibonye mu re interview wagiye gukora cyangwa ukanabimubwira ariko buri gihe umuntu abivuze ari imbere ya kamera hari icyo biremo mu banyarwanda hari andi mayang couples cyangwa se abandi bantu bakundanye cyangwa se babanye bongera bakitekerezaho bagafata imyanzuro myiza mu rukundo rwabo kugira ngo nabo rudasenyuka ibi biganiro nicyo biba bigamije ibiganiro by'ingo nkora ngira icyo kintu biba bigamije kandi bitanga umusaruro niki cyatumye Shemsa umurwanirira ishyaka utamureka utamutererana ukabana nawe mu byiza no mu bibi ugafata n'umwanzuro w'uko mubana nta n'ubushobozi ufite ndabyibuka urumva mbere na mbere ni urukundo no kumenya icyo nshaka mu buzima kuko abantu akenshi ntabwo tujya tumenya ikintu dushaka urukumva rero nabaje ndatekereza kuko anabimbwira kijya bimbwiye twashwanye kandi twanashwanye nanamurakariye no kumukupa ntashaka kuvugana nawe kuko kandi dufite gahunda tugomba gusohoka
ntiyaboneka nimba ngo yasabye urushya mama we ko ari umwima ntiyaboneka noneho musaza waje kundeba ndayimubwira kuko abantu baraje baranuka ngo dore wadutengushye n'iki tuge turigendeye ntabwo se dushije musaba wabonye ibintu yanyoze simusize mu rugo ari kurya igisheke narababaye ire kunungura Ese nibyo bintu byagenze nyine hari akantu uba ushaka gukora kugira ngo umenye ko nyine umuntu agukunda byanyabyo n'ubihindura na kwa kundi nyine igitsina gore urabona kiba gishaka kwingingwa rimwe na rimwe rero narwese ati nyine nagiye iwabo wa mama ikibungo yavuze ko agiye ikibungo hanyuma kugira ngo numve ukuntu ari bubyitwararikemo wamukoreye prank ariko ari n'inshuti ya musaza wanjye aza rero kwibaza musaza wanjye amubwira ko ansize mu rugo niko ryigishije data we sabe ntarababaye nubwa mbere arabizi icyo kwari cyo gihe cya mbere namurakariye mu buzima njya murakariye kuri icyo gihe nakurakariye ari ikibungo ntibyumva njyewe ikintu cyambabaje ukuntu nahindishije bagenzi banjye haragira ubura naba nabatayarishije none aba ari njyewe ubatengu numva nababaye none amamagaye ndamukupa ndanamutuka byatumva ino minsi dushake ukuntu tutari no kuvugana none yubishije narakaye cyane ngo ntegera nkubwire ko nanagutwitiye yarongera amumagara yanyishyuye mesaje ngo mfashe basi nkubwire ikintu cya nyuma ndamuhamagara niki uti rero nubwo warakaye sheri ariko nagira ngo mubwire ko tuvugana ntwite nyamara rero sinayifite yahise ashira wahise uvuga ngo mbo atwite nawe turi shuwa ati nshira indi shuwa ati indi shuwa ukuntu nase numva mbuze n'icyo mvuga nta bushobozi wagiraga iyo ngingo uhita uyishyira n'inzu twayibagamo turi abasore bane kandi ari icyumba na saro gusa ubwo nase bari tukisaba ejo uzaze tuvugane ubwo bageze abanyu bari batarataha bari batarava ku kazi nari nange ngeye mu cyumba bahita baza basanga nyinshi imeze gutya noneho ufite ukuntu binjira tukadutera blague n'iki byose sitori bumva njye nakamye nta kintu kimwe ndi kuvuga yahereye mu bihe ahantu undi nyine blague ziba ari nyinshi bumva nta kintu kimwe ndi kuvuga bari kuvuga ibintu bya maci ibintu bari kuvuga ibintu byinshi cyane bumva nta kintu kimwe ndi kwinjiramo nyine prince ahita ambaza ati si byagenze bitera ni kigenda n'abakiramani kubyumva byagenze gutera ni ndahamya ati mwana nshimusara atwite noneho nibwo ikintu cya mbere batinyaga mu buzima bwabo kumva iryo jambo ariko nanjye byanteyemo ubwoba nta bushobozi ntaki ndabigenza gute mu biranshanze ubwo barambwiye ati wowe uri ikigoryi natangiye gutekereza nyine tukababwira ati ubwo nakuri ni ukumutunga nyine uti uri ikigoryi uramutunga aha ngaha rero ni ibibazo twajyaga na rimwe ku munsi icyo gihe twajyaga nijoro gusa rero twirirwa niba turi guzera uturi tubajiya ibiraha ibintu nk'ibyo ngibyo mu muhanda ibigori noneho banyumvisha ukuntu bidashoboka kuba natunga umugore ibyo nyine ntabwo bishoboka ariko niba ari kure y'ukuri ntabwo bari kure kabisa barambye nawe ubwawe uraba utabasha kwitunga ugiye gutunga abantu batatu noneho ngewe ndabyibuka icyo gihe nahise mbabwira ati se hakiri akanya turaryama noneho nongeye kwicura nsanga bo ntabwo baryamye nasinziriye nasinze ariko sinzima narasinze kuko n'ubundi nubwo gabe n'inshuro nyinshi muri iryo joro ngo sinzima narasinze ariko kuba umugabo ni amafaranga kuba umugabo nyine n'ibikorwa tehe hanyuma se ntabwo ibyo bintu wabiharanira ngo bigereho nkuko byumva kuki numva nyine ufite ubwoba bw'uko nyine nateye inda ariko kuki nanone bitari kunshimisha nyine kuki nyine nari kumva ari ikintu nyine tugomba guhangana nkarwana nacyo kuko njye nkunda kugira prinsipe ivuga ngo ntugahunge ibibazo ahubwo ujye uhangana nabyo kuko akenshi iyo uhora uhunga ibibazo nyine ubuzima bwawe buhora buguhunga ibibazo nyine iyo uticaye ngo uhangane nabyo byibuze ngo bive mu nzira n'ibindi biraza uhari mu buzima nyine tumwe ndavuga ati iki kintu ni igihunga kandi ari ikintu ngomba kugira noneho ikindi kintu nangaga mu buzima nakuze nifuza kuzabona umwana wanjye abyuka akita undi muntu papa mu buzima bwanjye icyo kintu ntakirinze umuntu wikakakomoka ku maraso yanjye abyuka akita undi muntu papa icyo kintu naracyanze ntundi se ndavuga ati rero iyi nda ninayemera kabone n'ubwo nabwira uyu nguyu ntabwo iwabo nta kibazo nzamutunga ngiye n'ubundi ndacyari umukene uzashiruka ari undi muntu umuteresa ikoya kugira ngo amufashe muri ibyo bibazo ari gucamo usange niyo ndahise amwikundira bitewe n'uko ibyo ari kumufasha ahabye amuteye indi nda wenda n'urugero wa mwana wanjye ubwo se ejo ari kuza kurara iwanjye ejo ari kujya kurara nyine ngiye kumujagaraza umwana wanjye noneho n'ikindi
n'ubundi twese dukora tushaka kuzaba abagabo nimba ngize wenda ibyago bikahita biza hakiri kare kubyumva ngute ndi bihunga ibyo bintu kandi n'ubundi stili nzaba umugabo nibyo ndavuga ati kumenya icyo ushaka n'ubundi ngiye mu nzozi zanjye nari kuzaba umugabo nimba bije kare rero nika nyine bitangira hakiri kare kubyumva uremerura bifacing ariko nanone akantu kubwo bakakirimo nabyuka mu gitondo mpita mpindura mind kubyumva avuga ntabwo biraza kuvamo se mvuze niwe bimubwiye ntabwo nabimubwiye ngo biranshanze no banyufisha ku nongewe nshobora kuhita nigendera ukubyumva muri Uganda muri Uganda nkaba nigire kwa Mary ariko n'umuntu umva nyine kugenda byo biranuruzi pe ko no muri iminsi nagomba kugenda ndabyuka naze no kugenda Mary aranuka byatari turashwana muri iyo minsi ngo naze kuza ariko sinamubwira impamvu naze kuza ndariba nabaga dushe musanire kugamubwira ko mukunda twari dukundanye pe nta muntu muri kuryaryo ndi niba mwizeze ibitangaza kandi stili sabe ngiyewe nkuko wabivuze si ubuntu wabisha abanyarwanda ikintu nkubwiye nyine kiba ari iki nkunda guhagarara ku ijambo ryanjye nimba nkubwiye ngo ndagukunda rero sinibaza ukuntu naba ngukunda hanyuma wagera mu bibazo nkabigutamo kandi ngukunda ubu nyine sinzi urukundo rwanjye rwa rushingiyeho ubwo ariko nawe nagize ngo ari kumbesha ko twe twashwanye nabaze mushe musabona ari kumbesha agira ngo ndebe mu mutwe ko twashwanye araza arabinyumvisha ukuntu ngo yipimye ngagasanga aratwite n'iki byose ntabwo yate oke uzi n'ikindi iyo ndatugomba kuyikuramo shemo sate wayawayawayawayawa arabyanga arabyanga byakubona nyine byamahane yanjye ndamusanda ndisa ariko nanjye ndatari byo kongera nshaka kureba niba nyine koko ari byo niba tugera kwa muganga nabyo yarazi nawe shemo sate wari ubizi kubyumva ndamusanda ariko tugenda kwa muganga ari kurira mu muhanda wose umwana wanjye tugiye gukuramo n'iki iyo adashaka kumukura ubundi se ngo n'ungunda ndagukunda ariko ntabwo ufite ubushobozi nawe urabibona hantu ngira ishuka imwe ahangaha ko nayo kandi si iyanjye matera wenda yari iyanjye n'utundi dukoresho kuko twari two mu nzu ko duhari rero twanjye pe noneho ubwo twari tugiye twabibutse nta mafaranga kandi ubwo nari mfite niba twagiye kujya kuvuga ngo tujye kwikuramo mfite inoti ya 500 aha 500 yari kumuhitana ariko nari ndi kumukanga wari kumuhangura nari ndi kumuhabura ndebe nyine koko atari kumbeshya kumva twari twashwanye ndavuga ati wabona yabizanye kugira ngo twongere umugire impuhwe dusubirane nyine ubwo turagiye tugeze kwa nyiranuma mbona tugiye kujya ku muryango mbona koko sitiri atarambyira ngo nari ndirimo nagukinishaga ndamubwira ati kuko urabona inda twayikoramo nibwo yaba irimo kweri nusi sibyo nakubwira agahita amubera nawe atera ngaho dutahe turataha dusubira mu rugo rero anyica ndabyuka nyicayeho gutya afite agatebe k'intuza k'imigano anyicaraho turaganira turaganira ukuntu bigiye kugenda nawe ati rero sasa kuva naguteye inda biraza gusaba ko turaza kubana uko byagenda kose rero nubona ko nyiri kwisuganya mbana n'abandi basore turi bane twari bane mu nzu uri kubyumva hano hantu ntabwo waza kuhava rero ikintu kigiye kuba n'ubundi vuba ngaha nari ngiye gushaka akazi mu by'ukuri nari n'ubudisiki bwa nubwo butangiye kugenda bwangamo ukuntu ngiye gushaka akazi mu mujyi ka plumbing nyine ngiye gushaka akazi mu mujyi and then wowe ugenda ushaka ukuntu uhisha mu rugo niba yo nuko unagera mu nda zero yabashe kubikavaringa ntabwo byahitaga bigaragara ntabwo byahitaga bigaragara yabashe kubikavaringa nk'amezi nk'atatu kubyumva inda neza mu mezi nk'atatu iwabo bataramenya akayifite nuri iyi sosiyete sinzi ukuntu byamucitse rimwe mama we ahita abibona aravuga ati se koko gushyira umusaga umuntu yagiraga mu nda zeru byatari kuko namuhoberaga nkunda kujya gufata neza kumuhuza noneho mama abibonye yaricaye ngo abanza guhamagara isa yabaye musaza bamwicaza mu cyumba ati shamuza ashobora kuba yatwite umusaza ararakara byatari baramuhamagara baramutumiza kugira ngo avuge birabanza biranga arabagora kuko arabagora biranga umusaza we ko yari azi ko nta wundi muntu akunda uretse njyewe anazi ko nanjye nta wundi mukobwa kuko twarirwanaga we yaraziguhamagaye ahubwo we yahise amubaza ese bivuge wa mugore nabona abizi yarambajije ati ninde waguteye undi banza kugiramo ubwoba arongera abimbaza ninde wawuteye undi tegekera amahane ndavuga ni Yannick ariruhutsa arabona ati ntabwo Yannick ari imbwa zagutunga yariruhutsakuri n'ubunyangamugabo bakiriya mahane ariruhutsa ndavuga nawe nanjye numva ndiruhukije ko nahise mvuga nti nahise ntekereza ndavuga nti ngira byose ubwo musaza wanjye
asa nkaho bije avuze gutya abyakiri yego abyakiri umvura komeye umba ndakomeye ndavuga ni ubwo ari bwa confirm ya mama ajyaho nyine abibwira mama mama arabyakira nyine ariko garakiye mama bimwanga munda aranzingira ati rero aranzingira ati mwana wa atareka ngufasha kuzinga sha aramereza imyenda amereza n'amakanzu yiba tingi yiba nda niba nyine uzayishyiramo aramubwira ati ngaho genda genda nzaba nkubaririza amakuru yawe yakwirukanye na nijoro ahubwo yanyirukanye ari nijoro yezu we sanga sambiri sambiri samoya samoya ko wangezeho sambiri uhita ujya kureba kiramani yaramuhamagaye noneho wumva ibyo byose bimbaho ntabwo nigeze ntekereza uno mugabo wanjye ko nimba banyirukanye ngo ari witanereranira numvaga ko nimba imubwira ari witabyakira numvaga ari buhita byakira kandi nako byagenze yaramba uri hehe ahita aza kukureba mubwira ahandi ahita yohereza umuntu uza kumfata sha ubuzima buba bugoye aho hantu iyo stage bikomeye y'ubuzima ahita yohereza umuntu uza kumfata twinjira muri ubwo buzima butyo mama utangiye muri geto nk'uko yamani yabivuze ntabwo yari geto ako kanya nohereje didas sitashoboza kugufata nohereje didas akuzanira agafunguzo icyo gihe n'ubundi abatipe twabanaga batatu muri bo ubundi didas twe twatandukanye noneho dusigaye tubana turi batatu ubwo twari bane twaragiye no mu nzu y'ibyumba bibiri mfite icyumba cyanjye niwo ngo namuri umunani n'abafite icyumba cyabo JP na Prince noneho mpita nohereza didas kumuha agafunguzo aba amanutse mu rugo ubwo hari hasigaye ngira atashye bwije nahise muhiza n'amafaranga ngateke icyo gihe byari umucirinisho si byo mwari mu buzima nk'ubwo shema arimo uyu munsi byo bwanjye burakumucirinisho ni byo bwari ni tariki nagutere tuyo ngenda yibuka 15 z'ukwa gatatu 2015 ni tariki nagutere yinda ndabyibuka nako watari ubuzima bwawe tariki nabo twari busoje nenda yibuka shakira mwana kuntu utari kumubera imfura kabisa amatariki urayibuka wowe yose ya kino muteretiye itariki ya mutwari busugi 28 z'ukwezi kwa karindwi ibyo byose ndabyibuka noneho nahise mwohereza amafaranga bibiri ateka umuceri n'umuceri icyo gihe byari binahindutse pe kuko icyo ijana wari ubonaga iryo itanu uribona nini cyane umuceri uraguraga ikiro cyaguraga 700 kandi ntimurare mukimaze ya noneho ntabwo naba prince twese twagombaga kuryaho mu rugo nyine hakurikiyeho inama yanjye sasa kubaza gukonveka ba prince sasa mbashakiye umugore abantu turabana mbese mbashakiye turabana mukoresha inama mu gihe yari atetse ishu ya turabigenza gute rero sasa turabigenza gute nk'iki byose nabo bambere imfura bavuga ati n'ubundi ufite icyumba cyawe rero n'ubundi ntiduhembwa ku kazi ushaka ukuntu yaranja dushaka gito ku ruhande ntari twicara mu cyumba ambira ukuntu byagenze ukuntu bamuvumbuye n'iki byose n'amezi yose yari amaze batamuvumbura nawe toke ntakundi ubonye tugiye gutangira ubuzima kuko tugiye navuye nta nubwo nateze moto navuye mu mujyi nakoraga nubakaga ino nyubako y'ubumwe bashaka ibintu by'ama ya condition namarutse n'amaguru nyine paka kugera mu biryogo ndi kuza ntekereza ikintu ndi bukore nyine ntekereza n'urundi ubwonko so ndabyibuka rero tumara kubona twicaye tumaze kurya twahishije turatuza aramaze kutuze mpita mubaza ati uje kubaka cyangwa uje gushaka ibyo bintu ni bibiri uje gukora iki yamaze kumbwira nyine n'ukuntu yatekereje kugira ngo aze kubonesha umutwe yakwigira iwabo ikibungo uri kubyumva ibyo bimbwiye inyuma yabitekereje ariko yambwiye ngo ushyire imbaho biri no kugura kuko nari gutekereza cyane basi naba ngiye iwabo ikibungo wenda ukanyunyeza amafaranga make wamara gufatisha ubuzima ngo azagaruka njyewe numva kujya ikibungo nari kumubona hafi yanjye byari byagorana kuko namukunda arabizi nawe kugira ngo azamare iminsi ibiri nari kumubona byaragoranaga ndavuga ati ntabwo byakunda kubaho nari kukubona ahubwo turashaka ikintu turaza gukora ubwo nahise mubaza icyo kibazo none se uje kubaka cyangwa uje gushaka ko tujye gutangira urundi rugendo tuje kubaka nawe tere reka mbigusubiremo iyo uje kubaka ubu uje nyine kubibona ari kubaka itafari rivaho kongera akagira iki amatafari yayo abumbye agasenya akongera akabumba ayandi igisenge kivaho agasubiza iki iyo uje kubaka urubaka ntabwo uruhuka umuntu uje gushaka rero aba afite ibyo yaje gushaka bimaze kubibona cyangwa akabibura agasanga ibyo yaje gushaka atari kubibona arigenda uje gukora iki tuje kubaka turi rero ngiye nyine ryasezerano ati rero ngiye kugerageza mu bukene bwanjye uko bizangora kose
tuzabibanamo tuzaba twaba mu bibati twaba twaya turaranze ariko icyo nzarya uzarya cyo kubyumva wewe ndundi kunari imereye wabonaga nani kibazo afite nimba yari bya cyakize cyo gari ko ndashobora kumukandira nundi byose aranisinzira neza nta kibazo nani nasinziri kumva ngo ibyazi bikunze hari imana yatumye ibintu biko hari urukundo niyo mpamvu byakunze none n'ikintu byanakunze nuko nundi amahirwe nge nagize umuntu ateye inda no mu nkunda pe bimwe byasaza ariko niyo amahirwe nagize siko niyo naba nza kubona gukunda nundi ngagutenda ufite umwana wanjye byo stiri n'umundi bwo byari byo nari kwakira uruje nyine ndagukunduka noneho buracyansubira mu kazi twamaze nkangaho nk'ibyumweru nka bitatu tubana na ba prince n'iki mumaze kubumemba ku kazi mutashaka gato ka chambrette kwa Marite kari chambrette mutashiramo ikirido harabujyamo matera eh saro icyumba gitukiremo mutanyiremo ubwo yarangahe yo ngiyo yari 25 sha yari menshi eh yari 25 gese gihe bya 2015 ukubyumva noneho tuyebamo bigoye ariko bigoye ko ndabyuka twariye kawunga imyaka ibiri nkajya mubeshya ngo ndayikunda yabonga niyo yari ihindutse ikiro cyaguraga 300 nayikunda gasabe ariko nkunda umuceri njyewe ibibazo warongera kwiteka wenda nagerageza no nko guteka wenda nk'amakaroni wenda arimo agatoki tugende kundira kawunga kuki utatetse kawunga yego yamwumvise nyine yari ihindutse reka kawunga imyaka ibiri muri ubwo buzima kawunga turayiriye koko turayiriye ariko yagira nanjye mu nyumvira ikunsema uko njumva ngo ni ikibazo ariko mvuga nakundi nibwo bushobozi ndibuhari ndabyibuka najya ngagiramo na nyine z'amezi amezi angahe ujya kubyara urabizi ko ndimo ngenzo amezi ane Marita noneho Marita yajyaga abyuka akicara ku muryango kuri tuwarita ahantu muri tuwarita nkabaza kubira umukindo ndebera akanakazamuye ati mbayicaye ku muryango uwo nkayafunga nyine kujya kuri tuwarita bikagorana wiye warabivuze mu kiganiro njumva bikagorana yashunga se nk'injiye gatuya cyangwa nk'inyabyazimbuka ariko rukuna nesiga nshinga mu gipangu cyo hirya kwa Kwarine ngira ngacuma Kwarine ngatangira karimwe nzaka tinyuma mitengo bitara nawe rero yazamusa ariko imvira karade tukubitana eh bite tuzikuse cyo cyane inyuma byari bigenze bite tete nari maze kuvugana na Arine umugabo yanshakaga ngamubiye isufu yanshakaga ubukenye film ni film ubwo mahirwe ni yanabaza ibyo amafaranga y'inzu se yikomeza yari kwimvira amakuru arikomereza ndazamura none ndabyukuye ajya kubyara n'umundi style bwakiye none uvuga ati Marite ngomba kumwishura mfite agatelefone kanjye ka Samsung ndi gushaka umukiriya bari bari kumuhereza amafaranga 40,000 nabyanze uvuga ndashaka mu gihe amafaranga y'amezi abiri ngo mwishyure mbe ngabanyije amezi abarabyaye uwo munsi none nabwo nayanze ndi gukomeza guhiga mpita numva umubebe yese azamuka yakora kwa Arina ariko uriya mubibira cyane kwa konsoli arazamuka ni kwa konsoli araza arambwira ngo madamu wawe yagiye kubyara ntwajya kubyara ntavuga ati kuko bari batugeze abyara mu kwa karindwi yagiye kubyara mu kwa gatanu ndavuga byanze bikunze agiye kubyara umwana ntabwo ari bubyare neza nyine tu kubyumva ashobora kuba ari kunyinisha mpita mara kugeze mu rugo nsanga kuko nari nanibase nanifite nani kintu nani akaguze numva nari nzi ko azabyara mu kwa karindwi ibintu nzabigura mu kwa gatandatu nari ndi guhiga ibice numva nanyinyuze ntabwo nari norohewe yagiye kubyara nta kintu na kimwe mfite nk'iki na kimwe sabe sinzi we bambye ngo yamanutse agenda afata gutya pekanyine agera kwa muganga hariya hepfo mu biryogo ubyumva hari ntaya ni kwa mutwe bahita ku bitaro byo kwa mutwe kwa mutwe ubyumva noneho ibyo bivaho bivuyeho mita ngera aho ngaho ku bitaro barambira ngo aravuye nabwo ngaragiye bamwe ngaragiye ikintu nese ngorangagiye kwa ku muhima nageze ku muhima nabwo musanga ari kugenda afata ku bikuta bitangara akavuga ati ndapfuye ya telefone agatima gakubita kuri telefone ntanu muratekereza noneho muganga yagarutse ahita abaza imyenda yanabyaye byihuse ntabwo byamugoye igize ahita abyara ati mugabo ati imyenda iri hehe ndaje tuyizane ati ndaje ndaje nahise manuka nirukanka muri karitsiye mama witwaga mama Keve Alice noneho mpita mugeraho yamaze iminsi abyaye ahita niza kutwenda nyine kugira bameza n'udupampa n'iki byose ngo ngagenda muri kuno bimwe yaranje noneho ako kanya nyizamuka mpita nkubita n'uwa mutipe n'umuntu ndetse mva meza y'amafaranga ndayemeye ati wapi maze 10 maze kurya ndaguha atarane nanze 40 yame nasibuka ndarayo muzi gihe cyo gihe nawe muhirira ahita ameza mpita nirukanka ahita agasiga kuri studio ko twahuriye neza kuri studio ngeze muri studio naho mpita mbona asanganimo 2,500 mpita mbibambura mpita nzamuka mpita ngenda mpereza mama Flower nyine wa wundi wa Nepass ahita ajya kugura imyenda
namuhejeje 15 ni completing kuri 15 bigeshyoje nabyo byari byinshi cyo giye yarabimuhaye numva bwe amafaraka yizashira uzo byumva ahita aguruka nanyu mitanyira kwa muganga ahita nawe se nahananga nyine byari byari nibuse byatari nto batabaza muganga inoze imyenda nkana baramuza kugwa amahirwe sinamwabika yayindi nanavuye gusaba ubwo harako cyasaza kwicara avuga ni ndabyaye na myenda ubwo niyo myenda yonyine afite ari byinshi bikenewe utubase amateremunsi amapampa ibitenge cy'umugore ari buvane kwa muganga na cyarabuze cyo yihangane rwose yatashye nta kitenge afite uri kubyumva ubwo barayo ntako nasinzira icyo genda byuka narahindi ku medita bitotsi biranga mvuza radio biranga eh byanze mitanjya icyo naranye n'abanyerondo nabafashije gukora irondo ku byaranze gusinzira njya gufasha abanshimiye irondo turagenda na tubira bagiye icyo gihe baranyubaga n'abari bafite ubu muri karitsiye n'undi banyubaha nta ntabwo biba bambaza ibintu byinshi nta bintu nshaka kubafasha nyine tu turadukoranya irondo buracya nuvuga tuzi kafashe mu ngendo ndyama izi saha imwe mpita mbyuka sasa ubwo amafaranga nabwo maritse twese dukubitana mba muhemo makeya nyine numvaga nawe bimeze nabi mukubise mu vera tubufashe mu vena abana nta kibazo namenye ko wabye yataravaye yaratoravaye nasigaye amafaranga 5,500 ko muri 30 namuhejemo ayo ngayo ko nasi natanje kuzigira ngo urayandi mafaranga ubu cyo asigaye 5,500 mpita mpamagara Prince w'inshuti yanjye ati twabanaga ahita anguriza 7 atambwira ati nagiye nashakiramo amavuta y'umwana yanshakiramo ahita anzanira ku muhima nyine yanzanira bari banuye amavuta y'umwana ngo kumusiga nyine ngo bamaje kumwoza turahagera tujya twicara ku ruhande ndabwira ati ubu ngubu urugamba ruratangiza cyandi nigeraga byose ubu birarangiye ntajya gutekereza ngo sasa rave imyenda y'umwana nkaza ngakubita amaso umugore utekereza ko nawe aribuze kuvayo nta n'igitenge afite iwana kandi yarabye tuse nzamba bari ibyo uzakora byose nzabe kwa muganga mfite ikintu nambaye mwumva igitenge cyanze nanone ariko umugore wanjye arihangana araza kubyihanganira nkubita urwo rugamba n'iki byose umunsi wo gutahura agera rero sasa kwishyura iki kwa muganga mba nishyuye amafaranga 2,200 ngahe mba 2,700 ngahe sinibwo ko mwarayeye kuri mituweli ya ubyumva ntabwo nishyuye amafaranga menshi ho muratashye kugera mu rugo waje utishimye ubona nta gitenge ariko n'undi birumvikana noneho ariko we principe yanjye nawe arabizi na ikintu icyo ari cyose twacamo ntabwo tugomba kurenza umunsi twarakaye ko cyaba kiremereye kose kirangira n'uwo munsi kuko namubwiye ko nimba ari ku wa mbere ibyabaye ku wa mbere ntabwo bijya mu wa kabiri biba bigiye kuvangira umunsi wa kabiri ku wa kabiri nawe bifite ukuntu imana yawuremye nawe uzabumiza ukwawe rero ufashe ibintu byo ku wa mbere ukabijyana mu munsi wo ku wa kabiri utangiye gukora amahirwe rero uwo kwa mbere tuwuho twabayeho n'uwo kwa kabiri twabaho ukwawo ubwo yaraje ikirikirikirika yaraje aratuza n'iki byose yarakaye bucya ari guseka nta kibazo ubwo sasa hari akugiye kujya bambaza ngo amatere munsi amaboko ke tubwira ni abantu dukeneye indobo dukeneye tere munsi dukeneye isombe y'umubyeyi ahita nzamuka nirukanka ahita nzamuka nirukanka natamura n'umuntu atumva ugeza gufatisha filime wumaye nk'igihumbi aho ngaho uzaza gufata filime yabaga ari ijana yabaga ari desi icyo gihe narangiza kugura filime 10 umva katamura nawe harimo inyubako ahita bimubita nkahura n'undi nkatangira kuri botike nk'abamwatsi igihumbi baranyiziraga nyine tu ku buryo n'amafaranga yose nikwa kuri botike n'undi batari kuyanyima bakayamagaye mpaka atangira aho isomo arabonetse rero ko dukeneye utubase kugira ngo nuraga zamuka niruka umunsi uva kwa muganga wa mbere nazi nanu ngiye ariko amahirwe n'ubushake nyine tu imana yabitaga ibimo nta muntu ntabwo nagiye nawe ngaruke nta kintu nzanye ikintu nabaga abantu byanatega nigarukana barataha ubwo n'umwana nyine namuteruraho nyine n'iki byose muteruraho nanjye ndishima numva nabaye papa numva n'ibintu nshaka birenze numva ari ibintu birenze kuba nabaye papa kana rero no izina ryo ryina ryo nari naribonye kera buri izina narishatse ndamira kuba rambe najyaga nisubira kuzabyara najyaga mbeshya ko nabyaye ngo nateye umwana wo mu bakirenga inda ngo mbeshya abantu n'uburyo zari ngiye nase muhereza n'ubundi zina nari narahimbye atamuha iryo zina and then buracya noneho ugeje umwana yarayirira yari aramufite amufite nanjye n'urwo umuntu ari wumva cyari sinari naryamye n'abanyerondo n'iki abantu wumva ariko yari afite umwana nawe nanjye byose biranga noneho biba ngombwa ko nza kumushakira radiyo njya gutira umutipe w'inshuti yanjye yitwa Bobo uriya dukenana muri mayihati uwishiri wa nana niwe wanije radiyo icyo gihe ahita anize radiyo ya ampuri ndayiza nitereka mu rugo sasa ubuzima butangira gutyo rusaza ubu yumva naje kuba papa noneho icyo gihe ndabyibuka tante yaje kunsura azazanye ibiro bingahe by'isukari kumva ahwi nkumva ahwi undi azana atari munsi
Ndo kama mfutumazi tu yantu gawanyo kaa ndai ndi mutante kaza na gatochi na wewe sasa nyewe zama franga mumbi mirongo tatu papa yamu zama franga aja na kwa mnyanda yungan aita yinza nyeri afikati mnyanda papa nyanya akwa yoheresh yungan hariba zini ni kuna ndi kuchama vinu ina na abusho wazibuhad so tu tangu ruzi na magurcho leo mrapundi kanya pak ya Shemsa Yannick ikintu yavuze gikomeye nagihereyeho mu kiganiro yagukunze nta kintu afite mubana nta kintu afite cyuje duhora ikiganiro nabwo ntabwo yaratarakomera ni nabwo projet zari ziri gutangira niyo mpamvu mbere ko tutangira ikiganiro namubwiye nti Yannick ibintu byameze kugera kure kandi hari abatarabyumvaga sibyo Yannick uyu munsi hari ahantu ageze hakomeye cyane kuba yaragukunze ukemera kubana nawe nta kintu afite kugeza ubwo uyu munsi nyagasani yabahaye umugisha bari nibura kurya birashoboka kubaho birashoboka yagura ikibanza yagura iki afite abakozi afite donc afite kubaho birashoboka niki byaremye muri wowe mu rukundo rwanyu niki cyatumye umukunda nta kintu afite ukemera kubana nawe dongera mbigarukeho ni rwa rukundo nyine bwo kutabeshyanya no kuvugisha ukuri na kindi narenzaho naramwizeye ndamukunda niyambeshya nawe arankunda aragukunda naho ngaho byo bakitse byose yani ni hehe byageze ukumva yuko bitangiye gukunda ku buryo wahamagara n'abajama mwana babanaga muri ya ghetto muri bane ahubwo ruti hari uko bitangiye kugenda urumva icyo gihe kwa Marite nagize imana nyine mu ducirinda mwishura muvamo madeni and then nongera ko n'umuducira mu gakeni niko byari byatangiye kuza mu kuntu bita tujya mu zicyo mara saro tuva handi nyine ariko sirumva nagiye kwesha cyo mudane nakaguze noneho umunsi nubishe ko bitangiye gukunda umunsi naguze agateleviziyo ariko nawe waje kuyigurisha arya Yannick yakenyera yiguri nabyibuka nayigurishije mama yaje uyu yari yabagaye mama yetu mugabo wanyuma yasaze eh yari kumusora ibintu byose byo mu nzu gore nahageze ni mabuko nsanga yahageye ariko n'undi stili ndavuga ndayigurisha tuko nakenye kugumva turayizora da ndayigurisha rero umunsi mbona ko bisa nkaho byakunze mu gakiye ariko nabwo nguye byakunze pe numva nyine n'umundi yenzo nabagamo gikutari mu cyaga gakigwa tukaje gucumbikisha urabyibuka ariko byumva twaje gucumbikisha tukamara nk'icyumwe turi ahantu mu baturanye twaje gucumbikisha ibyo bamara kubaka cyaje gutatukagara ko nago nayo kwivamo na yari ya 25 numva nyine yanganaga amafaranga nangana ya ndi chambrete kana nayo yo no nari cyumunasaro yari 25 no harimo nibyo ibintu byose naho ndavuga ati ahantu ndahakomera ahantu mfite inzu y'icyumunasaro cya 25 narabaga muri chambrete ndahakomera n'ubwo igihe kutacyaguye bamara kucyubaka tukayisubiramo haho mu bihere byinshi cyane mugora kihangana mugora kihangana agamo ibihere byinshi cyane akihangana so ubwo naje kubona ducirengura gateleviziyo ka okazio arishima byatari arishima wanye ari ikintu byatangiye kuza ibyo bivaho nugira ngo urudutebe nigo nshuti yanyu yo gushuda dutebe yari afite agiye kugura intebe nshyashya ka gatebe kamwe n'indi ntebe ubwami ko dutunze diva mu nzu naziguze 170 icyo gihe nabwo y'amadeni naraguza gujije kuri boutique ndaguza paka ndayateranya ndazibona ndazitaha kwiza mu rugo ndabyibuka yarishimye mu nabo mu bari ko dutune beze imigana atabasha n'ukuntu yaryamo muri imwe cyangwa yicire mu ameze fresh icyo gihe nabwo yarishimye tangira kubona ko bikunze ya rero haza kuza shitani w'ikiryabarezi Buzo bwe bwatangiye gukunda zabe nta kibazo. Uburyo kije abareze cyanje muri rongo atangira gukina ikirya. Uje kugira. Natangira kujya ku bettinga. Natangira ibiki? E bantu ubwo. Shemsa. Inkuru ya banakira mane ni filime muzayikita. Uje muhi rya bareze. None icyo kintu cyo. Yebaba we. Kiraya muri. Uza amafaranga yatahanaga. Yatahanaga agakapo kuzemo ibice. Bagacya kabarashize. Kubera icyo kintu. Wavuze ko yajyaga ambwira ati shinda shaka kwisukisha ni kimwe ati ndaje umubwire si 1500 sabyo kwisukisha ikigezi kiza kindi 1000 kandi nibaza kuntu na 1500 kikana 1000 nkajya ku bettinga ndatsinzwe 1500 ikaberagiye hebaga byatari kandi ugumva ko ubuzima bwe rwatangiye kuza mana ko nagiraga amafaranga icyo gihe nguriza abantu nta kibazo ariko none ukomana kugira tuzave muri iyo nzu nabwo byaragoranye sinzi ko umuntu agenda akadindira mu bwongo amafaranga arari sebe nta kibazo mbasha gutunga 1500 icyo gihe muri 2017 urukunyumva mbasha kugurisha baguriza abantu 1200 muri 1200 nani ngwatamaye nifite amafaranga ariko kugira nzave muri iyo nzu nyine turi bikigoranye nyine tu uko nunda kenshi amafaranga naranaga nyina menshi
rero biza kwanga neza nongera amadeni menshi nafite n'ikibina abantu maze kugira amafaranga yabo narakinye mu kirya barezi abantu bantu bandakariye bari kujya bagera mu rugo bagashaka gutwara ibintu mu nzu n'imana kureba akakurira gaciro k'icyo gihariko bita nicaza umugore namwe dusazuye n'ikindi ugiye kujya ibugande kwa mama ndabikara ari ijoro ryose ariko byumva yarange yagiyeyo yagiye n'usere gukora iki ko nabaye nashaka umworezi wabo navuze ni umworezi wabo biraza gutuma numva nyine namushingana eh namugore mfite igimo ndari wabo ndavuga umugira rero wawe mushingana zanye nuko arabari wacu nyine ngo mushingana zanye aho gashaka kwigira uratura urayi mu mushingano zanje ntago nyine nshaka kumva ngo nasubije umugore wawe ubuze ngo uri mu rugo barafite geto baraguhereza ku ruhande uburaho ngaho ngiye ngoze duce duke duke mbe ngungishe kuko kintu nashaka ko baza kunkora abagore bera basaze amafaranga yabo bashakoza mu gatereta ushaka gutera televiziyo urumva ni yambere nayisohoye mu nzu nyine nyigurisha kujya kubera icyo kibazo abagiye Uganda arabyihanganye ne tu agenda ari no kurira muri bisi ariko agenda nubwo mbere yaragiye nyine yavuye muri Kigali agiye aragenda agera Uganda nanyo nabaze kwita nk'icyumweru rungu ryanyishe mu nzu mbona nyine nkajya nahanga intebe nasinzi gurisha ni Dev waziguze Dev n'uwo nguriye intebe Dev dukinana ariko we nyine kuzigura yanze ko ari undi muntu nyine baraza kunsura intebe muzungu yaziguze atabikavaringa yarayagujije tu nta nubwo yaziguze kwa kanashaka kuzigura nazimugujije ku ngufu yati yanshake nabuze umuntu pe arazigura noneho ibyo bivaho ntajya naha mu nzu nkumva nyine tuti rungu ukana kanje kuntu nataka kahita kanyurira tugakina sabizi najya nkunda gukina n'abana byanjye cyane noneho ntawe ngasanga na hari irungurira nyica bya atari sinabwo biza kugera aya mafaranga nyine izo na mama pili nawe nagiye muri mama meze nkane yinzu bita nsubira kujya kuba kwa mukecuru ya mukecuru ndagaruka wajya kuba kwa mama ntawajya kuba kwa mama uwo kwa mukecuru naho ubwo buzima buri kwanga nibwo nasinangira kujya 2019 nibwo byari bigeze ntangiye kujya muri filime kwa nyakubahwa nabwo byatangiye kwanga n'iki noneho nza gusanga noneho filime nabwo ntabwo biri gukora nta kintu ndi gukuramo ni iki nabyo ko n'uyu nguyu nabwo yari ari Bugande nabwo nta kintu namumariraga nabwo kwisukisha biba ari ikibazo nta kintu nigeze mugura mu myaka yose yabaye uretse kubona muzi kudumva 30 bakarya n'iki byose nabwo kandi bigoye rero nkaba nakubita n'iminsi banaraburuza amafaranga inzara ikabica we n'umwana bakihangana nawe hano umerewe nabi ahangaye naryaga ariko kugira ngo nzigurire urukweto byaga ari ikibazo ubona abana kugura urukweto umugore wanjye atariye bikabona ni ikibazo ngahita amwohereza amafaranga nyine akayagura mini harya yagarutse ryari yagarutse 2020 ari nabwo twahuye ari kubyumva amaze ajya kumara imyaka itatu agarutse shemusa ni iki cyatumye wihangana ikintu cyatumye nihangana ni uko mukecuru wanjye nari nzi ko muri we afitemo ikintu cy'ubushobozi bwo guhiga nkumva niba byanze yarahigaga byo niba byanze numvaga ko ejo biri bushoboke umunsi wa gatatu ntabwo nabaga nawutegereza ko nigeze nyicisha inzara ngo icyumweru cyize ngo ikindi hoya numvaga ko uyu munsi niba byanze ejo biri bukunde bimwe njya mbabwira uyu munsi iyo bitakunze ejo birakunda hanyuma uyu munsi mufite ubuzima kirama ndabivuga kubera yuko mbizi hari duke mbona mbasha kubona ko mubayeho neza ariko kamurangiza gasore mu gakeye mbere yuko usanzwe byageze aho ngaho yumva nawe ubuganda arabirambiwe ko byageze aho ngaho nyine izamu rwaserera ntabona mwohereje nabo ntibyagenda neza arabyihanganira gukomeza bicamo unambwiye ati frank nziza ku ruhande basi nk'aka 15 nzajya mwishyura nyine nacyo kigeze ko basi bafunga n'imipaka kujya rero bigoranye mara imyaka ibintu narajya kureba umugore noneho akajya yumva ngo inaha nabaye umusitari akavuga ngo banza yaranaye hano sinjyayo rumva sindi kujyayo n'iki ariko akamenya nyine tu akumva afite icyizere nyine tu ko namutaye nyine tu ahita ambwira ati rero sheri nibigera mu kwa gatanu utaraza kumvana hano hantu nzatamenya ko utakira umugabo wanjye nkumva imyaka ingahe sinajya kumureba ariko akayihaha ibiri akayihanganira ni muri sitiri ryanjye ndi kumucisha mu bukene numva kurya ari ikibazo n'iki byose nanjye nta bushobozi nari mfite uri kubyumva icyo gisasa nahise nkora nk'umutima aricaye ndakora nsabe kandi ibyo byanankukiyemo n'ubwo uzarebe ndakora byatari byankukiyemo narakuze ndakora paka ababosi banjye bakajya bangirira umuntu bakamenya ngo uruhuka bayate ya nshaka amafaranga nshaka kugarura umugore wanjye papi bakangirira umuntu n'ubyageze hamwe na bosi wanjye bakigira benshi uri kugenda akaza fisto anankubira umushahara kugira ngo Justin njye ngaranye gukora kuko yabonaga nzasara ndasirebona nuzamo gake ngo abantu bakora umushahara n'ubundi nongeye gukora cyane ngo ndabureke sibyaza
bigera ngo sasa itangurira filme yitwa Major Series Major Series akinaga na bafufu na bangenzi na bamanike no ahitamereza miliyoni Major uriya Major ni yatumye mitangara umugore wanje atangurira nicaze ati bore yanayigura ngahe kuko yabonaga turi yajya kugira amaviews yakuta miliyoni 1500 bati filme cyana reka munyimugurira ahita yingurira ngo bita amafaranga miliyoni abantu numvaga ubwo nanonje gutunga miliyoni hashize imyaka inge nongera gutunga miliyoni turakize biraraye Mwese imyaka itatu nongera gutunga miliyoni ndavuga ati miliyoni ubwo igarutse nongera kwikoreza mu ntoki zanjye ahangaha byarangiye ubwo neza mu kwa gatanu byageze ari kubyumva yamaye amafaranga Major bayiguze mu kwa kane kurimo kujya kurangira nta kindi kimeze nk'amwe amafaranga iyo jo nari nshaka inzu mpitanye nanayibona ubwo byumva narayiguranye n'ibikoresho byari birimo ubwo mpita mbigusha nongera mpita mbihindura ubwo nibwo rase nongeze itiki ntanize umbi magara ngahe byose byo kumuza kumuzana na wayitaze Ndikubyumva asanga uburyo utangiye kuvugira utu yarabyize yageze ngo ndikumubeshye yageze mu nzuma n'asaza akazu ka singa n'ibyo za artist ndikubyumva k'icyumba bibiri na saro karimo n'udukaro naye nakabonye kabisa keza kujya nanakubwira ngo nakakodeshije yanga ukabyemera ndikubyumva mita araza ahitaze ureka mvuga aho hantu neza bwa mbere muri iyo nzu Nari nzi ko nyine ari nk'ahantu anyinjije Nati niko wambwiye Ati yenye anyinjije ngo mbe nicaye Ubura aho ngaho gatoya abantu Mbe ndaho nyine araza ko hankora anjyana Ukajya iwanyu Usanga ni iwanyu Arambwira ngo ni iwanjye Yebaba we Urumva ahushya we Aya urumva we yagiye uri kubyumva yagiye turyama turyama hasi Kamatira kagatapi Rwanda matara na ishumbi birindwi. Kaka matara kano. Nagiye kwigusha ba 1000. Nimaze kwinzu twabagamo ibintu byose nabigurisha byo muzo bikaba 1300. Batata. Byose byo muzo. Urugo. Urugo rwose. Byari 1300. Nyina avuga televiziyo nagurishije mbere. 1300. Ah nibyombo nakabati byari 1300 byose. Noneho ubwo hageze kigeraje ku ntebe naziguze 1500. Uko nari mfite afite miliyoni 2. Kandi ndumva despo se bizikira 1500 cyo kumukorera filime ubuzima bwiwe na bumwandikira nyine tukanabumukira nyine nubyumva n'undi mu diaspora nawe ahita andi 1300 n'iki muri iyo minsi nabwo nakoraga na Kiramani nakoraga amajoro nkorera na Kiramani nabwo bahita bampemba 1400 ubyumva ko nahebwaga 300% bahita bampemba nabwo yaje mfite amafaranga mpita ngura intebe zanjye n'itanu mpita ngura amarido nabwo nari nayaguze akabati kari karimo mpita ngura flati tangura igitanda cya 300 garderobe ahinjira avuga nayo ubu yageze ibintu byose byo muzo byangoraga nga miliyoni 1500 urumva nayo kuhagera ku bintu yazi umuntu wari uzi batera kameze gutya akabona afite garderobe mu cyumba cyafite ntabwo yabyumvishe nyine ko hantu ariwe uri kubyumva akabona intebe yicayemo akabona ni mu makaro inshuro nazengurutse iyo nzu uti se Kiramani uri kubyumva atari kubyumvisha akosha story yanyu kabisa ya uri kubyumva kwanaryamye nabwo twari tuganira twasinzira twari tuganira ariko mbwira ubuzima yaciye mu Bugande namubwiye ukuntu wasigaye namubwiye ukuntu nasigaye ibyo nasigaye ndwana nabyo uti rero mbwira ibi ngibi ibyo byaje gute musobanura ukuntu nabyo byaje amaze nabwo amaze icyumweru cyari kugeza ko baraza kudusohora mu nzu ari inzu natiye n'ubundi stil ndabyemeye uyitinzemo nyine nawe ubyumve kuba nawe ifite ibintu ntabwo uri 1300 ibintu byose byo mu nzu no kuba uhageze ugasangamo miliyoni imwe n'igice mu nzu kandi bishyashya narafunukuje buri kimwe cyose kuko nabyari nasaguze mu nahise mbona ya mugwanya agomba kuza n'ibintu bishyashya mu nzu nari numvaga nyine mukumbuye imyaka ibiri nawe n'umugore wanjye numvaga mukumbuye noneho buracyambona musige bitanu ejo musige ibindi bitanu akavuga ati kuko bikunda we ziko byaje n'uburyo byaje ariko nubwo stili nyuma yaho byaje kongera kugura ko bose nakoraga bakomeje no kujya banyambura noneho sasa baranyambura njya bizibuza musa nk'ubwanga ako ni bwanga cyane nakomeza ndahatana bya atari nubwo naje gusanga ariko gukomeza gukora abobosi banyambura bitaruze kuvamo barekana ikindi kintu cyo kwikorera none ikintu cyo kwikorera urumva no sasa ubumwe abobosi bamaga amafaranga afite amafaranga yo gushora nta n'igishoro nari mfite ko ukigiye banyambuye nagomba kwishyura n'ishuri ry'umwana umwana agomba nawe ngomba kujya tumutangira ishuri yicara umwaka wose naramutangiza nawe uri kubyumva ibirambabaza bya atari ndabwira rero ngiye kwicara nige kuba umugabo nta nubwo nshaka kongera kumva ngo nakene ngiye kuyakorera mpaka ubwo n'ubwo gusa ndasinzira niko gukora ndashima imana pe nyabunda kubivuga ngiye buri impamvu nkunda kubona mvuga ati karafashwe abantu bakajya no kwiyemera nuko maze aho navuye nkompa ubuzima nari ndimo n'ubwo ndimo kano kanya sabe ntacyo nshinje imana ubushize nibyo twavuze mu kinyarwanda ntacyo nshinje imana ameze neza pe iyi ni paradizo rega bijyo dufite tujye tubyishimira upfa kuburya uryama umwana wawe yiga yiga ibyo dukwiye kubishimira ukanasagura umugisha
wowe n'umugore mukaba muryohewe nka gutya mwishimye hari turishimye yego tubazo ntitubura mu rugo ariko nibura mwifitiye icyo kurya niyo kanabaye ni karara icyo cyane cyo ngiye niyo kanabaye ni karara ntabwo karara Shemsa niki cyabubakiye turuba kungana ku musozo n'umwari wambwiye sinabyubahirije cyane cyane yuko ikintu cyatwubakiye Icyizere pe kuko njye nta kindi navuga ntigeze mfata nabi yaba mu buzima bubi yaba mu buzima bwiza yakubereye niko wundi wacyangana na niyo twanashwana wenda byaye ibindi nyine izibanye ntizibura kudakomana ariko ntabwo biba haba nabwo abarimo ubukari cyane cyane hoya bya byoroshye cyane nyine bisanzwe nta kintu namushinja yambereye imfura yani ntibajya kunywa fanta navuze we nifuza gukora ikiganiro nawe tumaze igihe kirekire nkigusaba kubera yuko Shemsa ntabwo ari umuntu wo kuri kamera n'ubwo yavuze ko akunda kureba filime yawe uyu mugabo afite filime zirenze imwe akora afite Kiraman Empire akagira Big Mind Empire icaho filime zose zikorwa na Kiraman nzi neza ko ari benshi muzireba nanjye ndazireba pe benshi bazireba nzireba ku mpamvu zirenze imwe zireba ku mpamvu z'abakinnyi barenze umwe ari buvugane kugira ngo ataza kugira ugira ishyari ariko benshi baranabaza abo dukunda cyane hari babandi baba bari imbere batuma tubikunda uri hejuru yabo ni Yannick uyu munsi byarakunze uyu munsi wowe n'umugore ntago mwabura ishuri ry'umwana birashoboka kandi urabona ko intambwe murayitera hakaza indi impamvu nifuje ko tuganira ni ukugira ngo inkuru yawe na Shemsa ibe isomo ku bandi si byo ariyo mpamvu ngiye kukubaza iki kibazo dusoherezaho ni iki wigiye mu nkuru y'urukundo rwawe na Shemsa wanasangiza abantu nk'isomo wakuye mu rugo rwawe ikintu nigiyemo ni uko iyo mwubahanye hagati yanyu mukabwizanya ukuri mugahana agaciro uri kubyumva byose birashoboka Imana ibaha n'umugisha twebwe rero nk'uko nabikubwiye ntabwo ushobora kubona twashwanye ngo bigere niyo twumva niyo twashwanye bingana gute kandi ikindi nta nubwo twemerewe kwiteza abantu kuri twashwara nyine nk'uko yabikubwiye ngo tuba dutuje n'ugushwana kwacu ni ukuvuga agakishiri kuki wakoze ibintu watekerezaga iki nyine nka mureka agahinda mu maso ariko mwijwi nawe ugabanya agatuzo uri kubyumva kwa kumwubaha nyine ko ninjya kumusakurisha nka muteza wenda n'umukozi uri hanze cyangwa se umwana akumva ndi kubwira mu nabi nawe ubwo imba ndi kutamwubahisha nyine tu nawe uri umukozi nka musuzugure n'iki iki kintu rero ntigiyemo ko gukundana hagati yacu uri kubyumva tutaryaryana kubahana guhana agaciro akama agaciro nka muha agaciro mbere na mbere aranyumva pe ikintu cyose mubwiye yizira ko aricyo ntawe ikintu nabwiye nkizira ko aricyo ntabyo kujya kuvuga ngo numbeshye oya nibyo mubwiye nyine fata ibyo ngibyo kandi kuko nanjye ngo be n'impfu ibyo mubwiye nyine mbyemeze nyine bize kuba ari byo nyine urabyumva rero nigiyemo ko ibyo bintu iyo mubikurikije muhona umugisha uturutse ku Mana kandi iyo mwizera nyine tu mwizera wumva ko ibintu byose ibibazo byose ugomba kubitura Imana akaba ari ibikugenda nyine wowe ntabwo ibibazo byose twabyishoboza sobe ibibazo byaba bifata ubehereza Imana bitewe n'uburyo uyubaha bitewe n'uburyo uyegereza cyane niyo imenya kugenda uvuga ati kino ngikuriye mu nzira bitewe n'ukuntu ejo wanshimishije tujye twiga gushimisha Imana nyine tubishimirwe n'ibyo yaduhaye ya dushimisha Imana iyo ushimishije Imana nayo iragushimisha rero ikintu cya mbere cyatumye navuga ko twigiye mu rukundo nuko twanyuzwe n'ibyo dufite numva n'ubwo yacaga muri ibyo buzima bwose inzara ikamwica akakenera amafaranga yo kwizigisha nayo aboneka kandi ari umukobwa ukiri mutoya mwiza udafite ikibazo uri kubyumva ariko akihangana aba ati ndagukomeraho akanyurwa Justin n'ibyo ngibyo bikena muhaye nimba nabibonye nabyo nabonye nimba nabibonye kubera abizi ko ntacyo kandi ikindi buriya abagabo mufite abagore muzige kuba icyo ufite cyose utagira icyo wima umugore wawe nawe iyo udafite ikintu ababibona kuko nyine wamumenyereje ntabwo umuhisha ababizi ntabwo sinshobora kugira ngo umuhisha gukora mu ikofi yanjye konti yanjye abayizi ntacyo na kimwe umuhisha akazi nabonye kuko amafaranga uko nayabonye ni uku kontaranayizana ngo tukayiganiraho nyine mugira umujyanama wanjye wa mbere kugira ikintu nkora ntikorere n'uwo nyine ugira inama isi umugore umufasha ukamugira umujyanama wawe wa mbere mpanurwa urugo sinzi n'icyarusenye reka nshimire by'umwihariko
abari iki kiganiro mukakivana misomo reka ko nta muntu wabahereka umuntu atambira akageza hano arimo arategiye harimo amasomo kandi meza haba kuri Shemsa haba kuri Yannick hanyuma nshimire Kiramani cyangwa Yannick kuba yemeye kuza kuganira n'abanyarwanda n'abatari abanyarwanda n'abari abafilime zo ntago ari abanyarwanda gusa harimo abarundi harimo abanyamurenge harimo abagande abanyamerika ni benshi kuba wemeye ko umuryango wanyu tuganira nawo byari ku ntego nziza kandi ndumva twayigezeho nyagasana bisingirizwe hanyuma nshimire mu buryo bwihariye Shemsa kuba yabyemeye igitangaza nabwo Shema ndabwira tuzaganira na ngo ya ngo ntabwo byakunda ndagushimiye Shemsa wakoze cyane kandi nishimiye kukubona wambwiye ko ari ubwa mbere umbonye nanjye ni ubwa mbere nkubonye nyagasana akomeza abaha umugisha kuba mukundana kuba mufatanyije n'ibindi byose bizagenda neza ndaza kubaha link ya shene imwe Yannick ari buhitemo cyangwa ya filime runaka ari buhitemo hanyuma muze gukomeza kumushyigikira mwabyumvise ni umugabo nyamugabo umugabo uvuga ijambo rye akarihagararaho twigire kuri Kiramani kandi nzi neza ko ari benshi musanzwe mu mukonda mwakoze cyane abari ikiganiro wakoze cyane Shemsa wakoze cyane Shemsa Yannick wakoze cyane nyagasani akomeze akureba icyoroshye cyane pe akomeza kureba icyoroshye ajya kureba rwose avuga ati Kiramani mwana wanjye mwana wanjye Yannick zamuka viyuzi Yannick viyuzi n'amafaranga mayihati amafaranga nanabibutsa ko kabinete kizayuzaga ku wa mbere ku wa gatatu ku wa gatanu ku cyumweru saa tanu ndetse na komedi nuko zayisohoka abakoze subscribe kuri Kiramani Empire no kuri Big Man Empire ubwo uzajya umara kureba mayihati saa tanu ujya kwiseka saa sita ujya no guseka uzajya umara kurira ujya no guseka ko mayihati ni amarira uzajya umara kurira ujya no guseka so rero vuba aha ngaha njye no gutangira na content na madamu wanjye abantu bazi ibintu bya tujyekubanza guhera ku nkuru y'ubuzima bwacu aho hantu twavugaga twabaye ngiye haracyari mujyeyo tujyeyo yumva tuhakinire tusere dukeya nzanemera mission n'abantu barimo mbakuribivuba aha ngaha bigiye kuba ujyeyo urikubyumva nyine tujye gutangira gukora inkuru y'urukundo rwacu inkuru y'ubuzima bwacu nyine kuko buriya icyiza ni uko ari aho twavuye n'aho tumaze kugera kandi heza tuvuga twaciye muri ubwo buzima twaraburaye ejo turarya sinagusukishije sinakoze ibiki ariko kano kanya nkeka ko nta kibazo wagira nta na kimwe kibaho irahari sheri ikofi hano yarayibika irahari nta kibazo ndashimira imana pe kino wakoze cyane nawe wakoze shema katinga